Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaha umugisha. Yesu ashimwe bene data. Amazina yanjye nitwa Musabyimana Florie. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo kubika ijambo ry'Imana mu mutima nibyo byonyine bifasha umugenzi kunesha urugamba. Tugiye kwifashisha ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cyo Kuva ibice 34. Dusome duhereye ku murongo wa 2. Dusome mu izina rya Yesu. Ejo mu gitondo uzabe witeguye, uzamuka umusozi wa Sinayi mu gitondo, umpagararire imbere ku mutwe wawo. Ntihazagire uwo muzamukana, ntihazaboneka umuntu kuri uwo musozi wose. Imikumbi n'amashyo bye kurisha imbere yawo. Mose abaza ibisate by'amabuye 2 bisa n'ibya mbere, azinduka kare mu gitondo, azamuka umusozi wa Sinayi uko Uwiteka yamutegetse, afashe mu maboko bya bisate by'amabuye byombi. Uwiteka amanukira muri cya gicu, ahagarara nayo, nawe yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Uwiteka anyura imbere ye, arivuga ati, Uwiteka, Uwiteka, Imana y'ibambe n'imbabazi, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi, igumanira abantu imbabazi, ikageza ku buzukuruza babo n'ibihe ibihumbi, ibabarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha. Ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa, ihora abana gukiranirwa kwa basi, ikageza ku buzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Mose yihuta gucurika umutwe, yunamye yikubita hasi, aramubwira ati, Mwami, ubwo none nkugireyeho umugisha, gendera hagati muri twe Mwami, kuko ari ubwoko butagonda ijosi. Ubabarire gukiranirwa kwacu n'ibyaha byacu, utwemerere uduhindure umwandu wawe. Imana ishimwe. Umurongo wa 10. Uwiteka aravuga ati, dore ndasezerana isezerano, nzakorera ibitangaza imbere y'ubwoko bwawe bwose, bitigeze gukorwa mu isi yose cyangwa mu ishyanga ryose. Abantu bose bakugose bazabona icyo Uwiteka akora, kuko nzagukoresha ibiteye ubwoba. Ujye witondera icyo ngutegeka uyu munsi. Dore nzirukana Abamori n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayebusi baguhunge. Wirinde ntuzasezerane isezerano na bene igihugu ujyamo, rye kuba nk'umutego hagati muri mwe. Ahubwo muzasenye ibicaniro byabo, mutembagaze inkingi z'amabuye bubatse, muteme mutsinde ibishushanyo bya Ashera babaje. Imana ishimwe cyane. Reka dusoreze twihuse muri Zaburi y'119 umurongo wa 2. Hahirwa abitondera ibyo yahamije, bakamushakisha umutima wose. Ni koko ntacyo ubugoryi bakora, bagendera mu nzira ze. Wategekeye amategeko wigishije kugira ngo bayitondere n'umwete. Icyampa inzira zanjye zigakomera, kwitondera amategeko wandikishije. Ubwo nzita ku byo wategetse byose, nibwo ntazakorwa n'isoni. Imana ishimwe cyane. Bene data bakundwa, turi kuganira ku ijambo rivuga ngo kubika ijambo ry'Imana mu mutima niyo nkingi, niyo ntwaro yonyine ishobora kugufasha kunesha. Ahangaha dusomye inkuru z'Abisirayeli, ariko Mose Imana iri kumuha ubutumwa, iri kumuha inshingano, imuha amabwiriza n'amategeko.
ariko ikamubwira ko nayitondera azagubwa neza kandi azahirwa mu nzira. Zaburi nayo y'119 iratubwira uburyo umuntu uhirwa uwo ari we ari uwitondera amagambo y'Imana, kandi Imana ni nziza. Tugiye kuganira rero ku rugendo rw'ukuntu umuntu ashobora kugenda urugendo, ariko urwo rugendo rukarangira bitewe n'uko yakomeje ijambo ry'Imana mu mutima we. Dawidi niwe wavuze neza, aravuga ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Ubundi hari ikintu ijambo ry'Imana rikora mu muntu. Ijambo ry'Imana ikintu rikora mu muntu niryo rimwemeza, niryo ryeza. Bibiliya iratubwira ngo ijambo ry'Imana ni inkota ityaye y'amugi yombi, ityariye iburyo n'ibumoso. Ni inkota ihinguranya, itema, igatandukanya amagufwa n'umusokoro. Ijambo ry'Imana niryo ryemeza umuntu, kandi ijambo ry'Imana niryo rituma umuntu anesha. Muribuka ibyabaye kuri Yesu ubwo yamaraga amasengesho y'iminsi 40, ajyanwa n'umwanzi kugeragezwa mu butayu. Ageze mu butayu, icyamubayeho ni uko umwanzi yatangiye kumugerageza, ariko icyo Yesu yamutsindishije ni ijambo, kuko yaravuze ngo handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Ibyanditswe byera bifite umumaro wo kutwigisha, kandi biduhugurira kureka kutubaha Imana kose. Ijambo ry'Imana rero ni inkingi ikomeye. Ndagira ngo abanyumva muriceho akarongo kandi mubitindeho. Nta muntu n'umwe wigeze anesha, nta muntu n'umwe warangije urugendo rwo gukiranuka, nta muntu n'umwe wanesheje urugamba uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuwe. Ntawe dusoma twafata nka referanse waba waratsinze urugamba akanesha akava muri iyi si ari umuntu w'umunyabugingo, atari umuntu wabitse ijambo ry'Imana mu mutima we. Mose, Imana imuhamagara, murabizi mwese, yamuhamagaye ari umuntu udashoboye, ariko iramushoboza kuko yari aturutse mu miryango isuzuguritse. Ariko iramubwira ngo ubwoko nguhaye kuyobora ni wewe wenyine nabonye uzabugezayo. Ariko iramubwira ngo mbere y'uko ugenda, banza uze ku musozi wa Sinayi, mbanze mvugane nawe. Imana itambuka imbere ye ica ibumoso, irongera ihinguka iburyo. Ikihatambuka, Mose yibonamo ibyaha, arunama yubika umutwe kuko atinye kureba Imana. Imana nibwo yateruraga amagambo imuha aya masezerano. Iramubwira ngo ujye ugenda imbere yanjye kandi witonze, kandi ubwire n'abantu uko bazitwara kugira ngo babashe kurangiza urugendo. Ndagira ngo mbabwire ngo nta muntu n'umwe warangiza uru rugendo atazi uko azitwara. Kandi Bibiliya iratubwira ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri bike, ariko kwitoza kubaha Imana kugira umumaro muri byinshi, kuko gufite isezerano rya none n'iry'ejo. Ndagira ngo mbabwire ngo iyi nzira iraruhije, gukurikira Imana ntibyoroshye. Yesu yaravuze ngo ushaka kunkurikira niyiyange, yikorera umusaraba we ankurikire. Ndagira ngo mbabwire ngo gukurikira Imana, kunesha, kurangiza uru rugendo, ni ukuba ufite ibyanditswe byera muri wowe, uvuga ngo abanjye ndabazi, nabaciye nk'uca imanzi, naho baca mu muriro ntabwo bazashya, naho baca mu mazi ntazabatembana. Niyo mpamvu iyo ugeze mu mazi wibuka iryo jambo, iryo sezerano Imana yasezeranye nawe, ujya guhaguruka ugakomera. Ndagira ngo mbabwire umukristo ari mu rugendo ngo bageze mu isayo, bamwe barasaye bavamo basubira inyuma, ariko we uko agenda ngo aza kubona utubuye. Kubera gutinda mu mazi mu isayo, yaje kubona utubuye abagenzi bahagararaho.
ndagira ngo mbabwire ngo muri iyi nzira harimo amabuye Imana yateguye ari mu ijambo ryayo umuntu ahagararamo agakomera akanesha urugamba kandi akabasha kugera aho abandi batageze kuko yubahirije amabwiriza n'amategeko y'urugendo. Rero nifuzaga kubabwira ngo dusome ibyanditswe byera tubikunde kandi twumve ko iyavuganye natwe tujya guhaguruka ari izasozanya natwe uru rugendo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mana, turagushimiye kubw'ijambo ryawe, uryezeshe umwuka wawe wera kandi abo turitumyeho ribagirire umumaro nk'uko natwe ryawutugiriye, maze nibaritunga mu mitima yabo nibwo batazakora icyaha. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.